uhagarariye ubuyobozi bwite bwa leta nawe dukeneye kumva ijambo rye. Nyiricyubahiro Senyeri Shumba wa Diyosezi ya Kibungo, nyakubahwa Senyeri Oreste Chimatata, basaserdoti muteraniye hano bihaye Imana, bayobozi mu nzego bwite za leta twazanye, babyeyi ba Padiri Theogene Byiringiro ndetse n'ababyeyi b'abadiyakoni bahawe ubudiyakoni uyu munsi, Kristo Yesu akuzwe. Nyiricyubahiro Musenyeri, ndabanza kubashimira mu izina ry'ubuyobozi bwite bwa leta ko mwadutumiye kugira ngo tuze kwifatanya namwe muri ibi birori by'agatangaza byo gutanga ubupadiri ndetse n'ibindi byiciro birimo ubudiyakoni n'ibindi. Nakiriye ubutumire nkeka ko n'abandi aribwo bakiriye, buriho ko abakristu ba paruwasi katedrali ya Kibungo bishimiye kudutumira muri ibi birori, nagira ngo nabo mbashimire cyane. Nimweho amashyi. Kuri ubu butumire hari hariho itangwa ry'ubupadiri kuri Diyakoni Theogene. Nkaba nifatanyije namwe gushimira Imana ko uyu munsi yavuye mu cyiciro cyo kuba diyakoni akaba yabaye Padiri Theogene Byiringiro. Nyiricyubahiro Musenyeri, ntabwo ndi buvuga ibintu byinshi, buri gihe ni ukubashimira kubera intambwe ubukristu bwateye, ariko no muri Diyosezi ya Kibungo n'amaparuwasi atandukanye, tugashimira abihaye Imana bari hano ku butumwa bagenda batanga hirya no hino mu maparuwasi, kubera ko ubutumwa bugera henshi. Uko mubona abakristu beza, nyiricyubahiro Musenyeri, niko natwe tubona abaturage beza babasha kubahiriza gahunda za leta. Ibyo rero turabibashimira, kandi tukabashimira ibyo dufatanyamo umunsi ku munsi. Nongera kugaruka ko muri iyi minsi igihugu cyacu ndetse n'akarere kacu ka Ngoma hari ibibazo byugarije umuryango, birimo amakimbirane ahambaye ari mu muryango, rimwe na rimwe avamo ubwicanyi bwa hato na hato, aho usanga abashakanye bavutsanya ubuzima. Harimo kandi na bimwe bitera ayo makimbirane birimo ubushoreke n'ubuharike, ariko ibyo byose bikagenda bikagira ingaruka ku rubyiruko rwacu, ku bana bacu dufite. Aha rero nyiricyubahiro Musenyeri, padiri mushya, abapadiri basanzwe, dukomeze gufatanya mu kwamamaza ubutumwa bwiza kugira ngo turokore abo bantu bose bagiye bafite ibyo bibazo, dufatanyirije hamwe nk'uko padiri mukuru wa paruwasi katedrali yabigarutseho igihe yavugaga ko hano mwamushinze gutumira abafatanyabikorwa ba kiliziya gatolika aribo twebwe inzego bwite za leta. Ndongera gushimira ababyeyi bibarutse padiri, ariko namwe mwese ababibarutse. Hari akaririmbo tujya turirimba muri leta ngo umugongo wahetse abayobozi, umugongo wahetse Musenyeri, umugongo wahetse abapadiri urakaramba. Nyiricyubahiro Musenyeri, ndasoza nkomeza kubashimira, ariko nshishikariza n'urubyiruko gatolika kunyura muri iyi nzira nziza. Harimo abana beza twabonye bari kubyina mu kiliziya, bavamo ababikira beza,
harimo abasore bavamo abapadiri beza ariko n'abakozi beza kuko abo bose twabonaga benshi batambagira baturisha baririmbyi harimo n'abakozi beza ba leta turabashimiye kandi ndakomeza kubifuriza padiri mushya n'abadiakoni kugira ibirori byiza n'ubushyashya bwiza murakoze Nyakubahwa Meya ati iyo habonetse abakristo beza natwe tuvuga ko dufite abaturage beza kandi birumvikana nta n'igihe byareka kumvikana gutyo uko ibihe bigenda bisimburana